turashimira Imana ko hari imisozi kuri imbere yacu turimo dusenga. Turashimira Imana ko hari imisozi kuri imbere yacu twatuye ibyaha dusabye imbaraga. Turashimira Imana ko hari imisozi kuri imbere yacu kubera ko tugambire kutazayigomera. Ore bone tarazo verifiki. Mana nishimwe cyane. Yesu ndamukunda. Ndamukundira yuko. Haleluya haleluya. Yatugiriye neza akamena amaraso ku bwacu. Imana nishimwe cyane. Dufite ibintu byinshi byo kuvuga kuri uyu mugabo witwa Yesu. Asimwe gukora umukozi w'umuhanga. Ni Imana inyuranye ibihe. Ibihe byose wagaze muhumure. Witerwe ubwoba n'ibyuna. Umwami wacu yatsinze urugamba. Yanesheje Satani. Amwambura imfunguzo. Azirikiye ikuzimu. Ariko we, Bibiliya iravuga ngo ku munsi wa gatatu arazuka. Ariko abagore bakunze Yesu we. Bibiliya ivuga abagabo babiri ngo bajyaga Emawusi barimo baganira. Ntibari bamenye amakuru ko Yesu yazutse. Ariko abagore barivise amakuru. Ngo barimo bagenda baganira. Ngo bakagenda bumva muri bo umunezero. Mbifurije kutagomera Imana mukumva umunezero. Haleluya haleluya. Ariko ngo hashize akanya gatoya bamenya impamvu z'ibyishimo. Nugera mu nzu y'Imana ujye ubaza impamvu. Haleluya haleluya. Ujye ubaza impamvu umwuka, impamvu utakinezerwa. Nuko umwuka yagiye kure yawe. Iyo ufite Yesu akumara umubabaro. Muri nzi niko baririmbye. Bavuze ngo iyo tudafite ibyo abandi bafite ntabwo tumirarikira. Imana nihimbazwe cyane. Imana ishimwe cyane. Ngo aba bagabo bamenya ko bari kumwe na Yesu. Abati we, koko, burya. Nta kawunga twasize tukishima. Bagore tutabasigiye rasiyo tukishima. Abagabo baragowe. Iyo utasize rasiyo urataha bakakubwira bati se ko nta mafaranga wasize. Hari ikintu ubona. N'iyo umugore afite akaroho k'ubugari agatekera abana be, we ntabwo uba uri burya nta rasiyo wasize. Barimo baganira wenda biganirira iby'ibiryo cyangwa iby'umuceri cyangwa iby'imyumbati ko ntabihari. Ariko ngo Yesu araza ajya hagati muri wo. Muri uyu mwanya mbifurije ko Yesu aba hagati muri mwebwe. Nubwo ibituma ducogora bihari, ariko mbifurije ko Yesu aba hagati muri mwebwe bizabatera kutamugomera. Imana nihimbazwe cyane. Urugamba yarwanye. Izo wari uzi n'izo utaruzi. Yarazirwanye. Ni Imana ishobora byose. Ni Imana yarwaniye Saduraka na Mesake na Abedenego. Bayihamije. Nabyumvishije cyane. Kutagomera Uwiteka harimo inyungu. Z'iki gihe n'ikindi gihe kizaza. Kutagomera Uwiteka habamo kurya no kunywa. Kutagomera Uwiteka habamo gukomera kandi ibituma ucika intege bihari. Kutagomera Uwiteka bituma unesha ibyaha. Nanyumvishije neza. Ndagira ngo ntangarize abanyamasengesho. Ko turi ku rugamba. Aleluya. Ahantu Imana igiye gukorera Satani arabanza akazengurutsa akarizo. Ariko dufite Imana nk'umutabazi. Kandi ntangarize Satani muri iri teraniro. Tuba twaje hano dufite amakuru. Ariko umuririmbyi yararirimbye aravuga ngo mu ijuru. Aleluya. Dufite ubutware. Twebwe rero tuba twaje muri aya materaniro dufite amakuru. Bona asifiwe. Haleluya haleluya. Turashimira Imana igiye gukorera muri iri teraniro. Niba mu byo bamuha icyubahiro. Ababyeyi bayivugiriza impundu. Abagabo bayikomere mu mashyi. Kandi bashumba. Imana yanyeretse ibintu bitatu igiye gukorera muri iri teraniro. Icya mbere, Imana igiye gukiza uburwayi bwitwa diabete. Sophie Dibini Destansome. Ijwi ryabimbwiye. Imana yambwiye ngo yakize umuntu aha ngaha urwaye diabete. Irambwira ngo kandi. Ikimenyetso y'amahibimenyetso bibiri. Haleluya haleluya. Imana irambwira ngo azasubira muri kontrole muri kino cy'umweru. Imana izamwereka ikimenyetso cy'ibyiza ko ariyo yakuyeho uburwayi. Imana irambwira ngo icya kabiri iyi diyabete yari afite ni indwara y'indogano. Uwera aravuze ngo aragukijije. Niba ubyumvishije Imana icyubahiro kuko uri mu iteraniro. Ugiye kureba icyo Imana igiye gukorera aha hantu. Abacu ngo we mugiye kureba icyo Imana igiye gukorera aha hantu. Korari umurinzi mugiye kureba icyo Imana.
gukorera hahantu yoyo igiye gukorera hahantu yoyo igiye gukorera hahantu yoyo mugiye kureba ikimana igiye gukorera hahantu